ese no ndetse na Charles Bare bimeze bite kazunga ariko agiye hera ese no ntago turi mu mutinde ho rwose nta mpamvu musa ese no amasezerano ye narangira muri reyo ubwo icyo gukorwa kirumvikana sibyo ra musa ese no amasezerano ye narangira icyo gukorwa kirumvikana na Charles Bare waje nubwo atahuje n'umutoza ariko nabo iyo urebye ntabwo ari abakinnyi bari ku rwego rwa Rayon Sports rwose tuvugishije ukuri Rayon Sports se ubwo ntitwayisozaho harundi muhenye dosize inyuma dusanze abakinnyi bagakwiye gukina muri Rayon Sports ari banga Majariwa Ruvumbu na Ogera twanihuse ntago dutinda kuri Rayon Sports turaza kwigarukaho nyuma harandi makuru yayo dufite mu isaha ya nyuma turaza kwigarukaho aba ba mugadamu ntumbwire na ba Yusef bose n'abakinyi ba barasanzwe baraho ngaho nta difference yabo na haje ikintu kinini ari abanyamahanga benshi bakinye muri reyo babahanga tuzi kabisa nkuba bareyo abareyo baracyarota umuntu witwa Cedric Amis no umuntu wakinye muri reyo Cedric yarazo umupira mwabana abantu bagabati Amis Cedric Cedric yarabuze rwose aragasaza nyine abantu rwose muri reyo ariko turacyamwibuka baravuga bati Ndayisenga Fuad yakinye muri reyo ariko turamwibuka siko bimeze kavuga bati ba Makenzi bakinye muri reyo turacyabibuka Ndayisenga Fuad yari umukinnyi kabisa Fuad abo ni abakinnyi b'abanyamahanga ushobora kuvuga none si umufana we arazavuga ngo baraho ngo twari dufite umukinnyi ngo yitwa ngo Mugadamu Abakare Ide Mugadamu Alabama kamana Bokota Alabama yakinye muri reyo abantu baramwibuka Amoni Mudeyi Karisa Kase umukinnyi wakinye muri reyo abantu bavuga bati Abed Mulenda bari bati ni umukinnyi wakinye muri reyo twibuka abantu babonye uriya mupira kazungu iki muri iki gihe nta muntu azi kwibaza Abed Mulenda ngo yari umudekarara ku mpaka igoma hari niba kibikora simbizi so twagiye kuri apel apeli nayo ni ikipe rero dusanze ari basoje bamerita kuba bagumamo Majari wa Ruvumbu na Ogera Majari wa Ruvumbu tujye kuvuga kuri Mugadamu oya Mugadamu cyangwa kuri Yosef cyangwa kuri Charles Bare ndetse na Bare natwemeza Bare akeneye gukora cyane akatwemeza ko ari umukinnyi ukomeye aracyari mushyashya reka tubanze tumuhe ariko kugeza ubu ni abo batatu nabo ngabo batatu EPR twayinjiyemo EPR asubiye kuri politiki y'abanyamahanga EPR se ntibyoroshye cyane ahubwo kurusha turahera mu izamu Pavel Nzira urwego rwa EPR rwose ira match yari igipimo cyiza cyane kuko aha muri shampiyona APR isanzwe utsinda ako nta kibazo mufite ya 0-0 iyo zamu banza muri Congo Brazza nta kibazo mufiteho wowe mugire ikibazo ariko nge nta kimufite ntabwo ari ku rwego rwa nge ku giti cyanjye nta kibazo kina n'ikipe muri Somalia nge nta kibazo kina n'ikipe muri Somalia bamutsinze bibanza byanyeretse ko afite ikibazo cy'indeshyo twagiye muri defense ko niyo mpamvu bagwa mu muzamu wewe ni wabonye kadu yatanze kuri Somalia uyu muzamu si muri ho nange ahubwo abonye match ya mbere apere akinye ikuramo ikipe muri Somalia ya Gaditka ya Gaditka match ibiri Kigali atanga kadu ahubwo se match yatumye Congo Brazza itajya mu gikombe cy'Afrika Ederson Morales we kadu ni ayitanga Ederson Morales kushyira mu kipe y'igihugu ni kimwe kobera ko ni wowe uhari wenda mu bandi batashobora ngo igitego cyatumye Kongo ngo itajya muri Yego yego iyo match ntuyibuka Pavel Nzira ngo niwe wabakoze Yego niwe wabakozeho ni se yewe ngo nta kintu arusha ba Mario indeshwe ntiyatamare nta kintu arusha ba Mario ko nabonye adasumba Mario ntagare muzamureshya na Pierre ntagareshya na Tamara uyu nguwe match bakinye masuma Pierre ariko match bakinye na Gambia rwose ngo Pierre nawe atari mugufi cyane ari ku rwego rw'abazamu yovuze abazamu kubera indeshwe yabo ari barebare ba Pierre bahita baba bagufi karite y'uyu muzamu wa Peri ni iyi gukuramo penalty guhagarika abadefanseri neza gutabara ikipe mu mukino hehe kuko ape ni ikomeye kurusha ibihe ikipe zose mu Rwanda ibihe byose niyo mpamvu hari abakinnyi bagiye bava muri reyo muri ape dore ni imibarira noroshyira naryoshye cyane kugira ngo ubone ko nta kintu arusha Pierre politiki y'abanyarwanda n'umuntu bita Adiri na Byiringiro Lake byageze ku munota 70 wa Peri iri mu matsinda kandi Pierre ari mu izamu bakinye n'ikipe y'abantuza y'abacama Berkane kandi ikomeye byarangiye Berkane twaye igikombe cy'antuza
itwaye Confederation Cup ni Confederation Champions League yarangiye yitwaye kandi Pierre ari mwizamu kazu match ari match twagiye muri defense defense ya Pierre ari mu munyamahanga umwe bamwita kubura ukwirwa ukwirwa kazo kose gakazo fagia fagia kubura yigicije fagio munyezamu cyo utegeje ko twese tutege bamwita Benjamin Banga igenda mwemera cyane ikipe yange birasaba kujya ku isoko aba abacamanza batatu ejo nahuye na DG wacu arambwira ati apeli yawe ko yatsinzwe ibitego byinshi ko nawe yaratunguwe cyane Arambwiye kwiryamira byutsa sanga byaba bitarikurikiye. Arambwiye ati muri harimo umukinyi mugufiya wanze gupasa mugenzi we rengo itsinda igitego. Igiye ogera terera kuri. Ya baro yamurushye. Charles barahagaze yamanitse n'ikiganza. Ngo turi umukinyi yatekerezaga iki? No kurwanda kugira ngo abari utsinda. Ati rero yari ifite amahirwe yuko yatsindika komeza. Atariko ibitego bitandatu rwose kuri apeli yawe ni byinshi. Ubwo rero Benjamin twaramwemeye muri shampiyona tugira gute ariko nawe yahuye n'igipimo nyacyo kiza mu gihe hakabazo cyababeshye wamugize hakabazo cyangwa wahise ukufagi nahise ubwo nanjye ndi mu murwa uragicomeka ya baro yo hagati ahagaranye nayo n'umwana w'uruhinja rugomba kumuyobora Ramadan Sobare bo buryo ahagaze ahera yicomeka wa mwataka sigara wenyine ashyiraho ndefu ku buryo yaza kuba ari muri shampiyona yacu ahantu hatari gusubiza amashusho bari guhita basifura ati offside ariko umwataka yarabacunze bombi hagati arigendera wenyine nawe arahagarara wenyine noneho ntari yateze umuntu yamusize buri mudefenseri wirukanka ntabwo yemera guteka gutegira ikize muri rukanka na gushyira umuntu uranganya imbaraga umuvuduko n'uwumurusha turagenda ntabwo ntinaniyo none se wabonye mudefenseri wabateka inshuti inshuti yari imbere ye amushaka yigize gazo ariko yamushyizeho umubiri inshuti aradandabirana uwo mwanya arawo bararayita akazi ariko kubera ko atizeye kwiruka icyo kimeteka ateka penalty fagia ubora nawe kubwanye rwose ntabwo ari ku rwego akeneye gushaka undi akubabarire ambabarire akeneye aperite ubwoba iteye ubwoba ariko Kalisa Milton ni ndakomeza yitaye twigize imbere twigize imbere Mediane bamwita Tadeo Rwanga engineer Ntacyo mvuga ko ugenda muvuze mbere. Uyu twamutatse nge nakazo gutekereza ko yasinze. Nyuma nsa nkaho nivuguruje. Kuri match ya police ndavuga abantu na match ibanza pyramid. Ndavuga nti na match ibanza. Ariko nituvuga ibi bintu. Ndavuga nti rwose naribeshye. Kazo. Tadeo kuba yari cye Kampala nta kimba afite. Ubanza Kazo. Naribeshye kuko giye abantu babyumve neza nituvuga ibi bintu. Ikizira abanyamahanga ntabwo tuvuga abakinnyi batsinda polisi ntagiye apeli tatanze polisi iyo tuvuze abakinnyi b'abanyarwanda ubundi biragorana ahubwo tubanza ari cyo bapfa aba ni abanyamahanga tutazi tutavugana tutazi naho bava mu kanaka ngo murapiki oya niyo mpamvu muri rero tubonye batatu muri apeli ho nabo batatu sinzi ko bishoboka batatu umwe se araboneka komese nituvuga abakinnyi ntidushaka utsinda polisi ya peri isanzwe itsinda polisi y'abanyarwanda bonye ni isanzwe iyo ngiyo n'ibizi Ramadan bakabikiranye bakubita iyo polisi narakubwiye ngo Yunus yatwaye shampiyona Emmanuel Okwina Pichu na Bedi barananirwa kandi Yunus arayitwara na politiki y'abanyarwanda Ben Musa arayitwara ni ibintu bisanzwe kwitwa hano fata rubona wibereye Mashami Vincent muri Itimana fata rubona wibereye Kicukiro mubwire ngo ngwino utoze EPR muri shampiyona araza hondagura tware yaramunaniye bajya kuzana baje kuzana mu Tunisia ni wanga bitabi cyane ni ndere Nizar Kamfir Nizar na utatwara champion twikomereze itima Adiri wese nta ife Tadeo Rwanga ntago mu wowe nti tunamuvuga rwose wowe nti twiga ntagere ntagere kuri aya mezi mukino mu Misiri wa bitandatu ari mu bagize uruhare cyane kugira ngo ikipe inyagirwe wowe nti tumutinda ufite umukase rutaba wa uzu ubwiwe nti byavuzweho rumwe kubera ko yaramaze umwaka wose aparikiye bamwita Shibob uziko wasiri uziko Tadeo bamushakiye kuza muri Rayon Rayikanga Shibobu Eldin Shalaf Abdelhaman ni yisubirire muri ntuza muri Zaire baragaze nawe ni nkerwa ni yisubire muri Iraq akinyi bose kumva nawe ni baba akinyi oya tuvuge isukuri none se mushaka dusase inzobe eh ashwa kuba mwize muri championnat yacu ariko turashaka apeli isoko ijya ariko mwize ukubita ni intego ari amazi kuri Lyon Sport gukubita super kuko kanyi zogeze ku mupira tugira ati Shibobu yabuze natu tureba turamubura kubera iki kugira ngo mwuka igihaha biroroshye akantu koroshye uza umupira ukava muri Simba azamu ntigufate na Mungo ntigufate ko zifite amafaranga zitanga ubwatsi yaranagarutse bamukoresha test urumva ibyo rubizi muri buryo ajya kuza muri Kiyovu yabanje Dar es Salaam kuri test iramutsinda
Simba bamukubise test bati oya. Uko twakusezeranye n'umuntu umuntu ni ugomba kuza ukarifiya. Barafukuza. Ubwo ni nka bya bibi bya Rwanda. Rwanda barafukuje. Kwageze kuri pitch. Ikipe ya Djibouti iramurekura. Mm. Aritasora. Nategereje. Pitch bimeze bite? Pitch rero ndamuvuga mu buryo bubiri. Mm. Oya. Bose 50 kuri 50. Kazungu, nta buryo bubiri. Urashuha cyangwa ukonje. Pitch akwiye gukina muri APR nk'umunyamahanga cyangwa nta bikwiye. Pitch akagaye nta bikwiye. Nta bikwiye. Kubera uzimpamvu pitch uyu turimo turabona APR bitandukanye na Kiyovu ariko ikintu mwitiranya hari abakinnyi benshi bagiye bava muri Rayo bajya muri APR bagafloppinga waruzi ko bura ugera ashaka kujya muri APR kibura igitu tu cy'APR kiri hejuru cyane kurusha Rayon Sport aho iramenye reka icyo none se urageranye ari abakinnyi na Rono Rayon Sport birarishya kazu Yanga na Simba birarishya ekipe ifite ibikombe 21 iranganya n'ifite 9 hanyuma urageranye n'umuntu hanyuma bagiye mu matsinda umuntu indege iri kazima indege zigizima umuntu ajya mu matsinda urabagereranya ibyo bintu kazu iyo bareba ikipe ikomeye ikombe byanose ntitubize ibyara ubuzi ikombe bya Madrid kazu irusha ibikombe Barcelona nubwo waraye muvugizi wa APR niyo Barcelona uburyo ibikombe APR yagitwara bitagiye bivugwa rumwe nkubizi wowe ubwawe bivugwa uratsinda Marine bitago bitandatu ufiyakira kava mu izama akavuga ati singe kurya umuba ubu urabyibagiwe akakanya urabyibagiwe ibitago bitandatu bya Rutsiro reka mbyemere waretse kubyibagiwe none se Rayon Sport ubwa kazu yari cyo mu Rwanda ko tuyizi ubuge kuvuga ngo ibikombe 20 reka ibyo twegendere kazu reka tubi head to head guhura kwa ibikombe APR yatwaye nuko yabitwaye nyine kuko ni bya bindi tubigaruka APR ni kibikomeye wani tubigaruka ariko ibi ibyo bindi bese birakura uko yatwikomereze gratere ko atsinze ibitego 12 muri match byiza none se kazu nta APR yatsinze za zebra ibitego 7-8 birindwi 10 cyari kipe zikomeye zatsinze ibitego byinshi singo na APR rega kuki mukibagize ni bya bindi asigari yabuze igikombe asigari tinza APR ari na retour yikura atandatu ibuze igikombe ngo urabona ngo APR ngo bayateguye andi makipe APR rwa ni gutegura urayiterana na retour none urayizi ubwira ngo guteza kirehe eh ari sigari buri igikombe 2018 none se abantu batatu bafunzwe babakoze ba APR barazirike ni kibazire bari abantu batatu bafunze ba APR barazirike niba nta gutegura kubaho barazirike bari abantu barimo mupenzi yetu barimo abafande babiri barazirike kazo turimo turirengagiza ibintu tuzi natwe bifungiye abantu naze kuki bafunzwe ejo bundi inde None se afite cyabafurimisi mujurasi 40 na champion cyane n'amazi mujurasi 40 byabyihorera none se abo bari bahari twikomereze abo bari bahari byabyihorere reka twigire akomeye n'ani kina championa kazungu clever twigire ariko ntumbe ngo apene ngo igire gitutu reka tujyare reka tujye kubataka tujye kubataka ngira ngo birareke abakinyi baba barafloppinga cyane abitokora abahanga bavuye handi bayigeramo bakibura abenshi baravuye muri Rayo nta kindi navuye muri Rayo benshi APR ni kipe urugero uzingero nuzizi izihe bose Jamal ntiyavuye ari nyenyeri ntiyagiye muri APR bika karibura mwise neza Jamal erega naba kota nigeze nyenyeri nkuko yari muri Rayo arabama uzi ko asanze mu Joribo ku narabama ntiyawe yasanze mu Joribo ku ngara abakinyi niyo mpamvu nkubwiye je sinizera ko ogera buri yajya muri APR ngo binyenyeri barafinda ari nyenyeri ogera yagera muri APR nta binyenyeri barafinda ari nyenyeri barafinda avuye muri Rayo sadakina agezemo uwitwa bya bintu za kazungu barafinda ari umubenceri muri Rayo ndabyemera muri Rayo ariko si ubugenderaho muri APR si umukinyi genderaho ntibigenderaho kandi bavuga ngo turavuga abanyamahanga tugiye mu banyarwanda nawe naguhakanira ubwo kazo twagiye mu banyamahanga kazo tugende twagiye mu imbere rinye imbere picuwe ni sawa picu twese turamwemera oya sawa umukinyi umunyamahanga yaba umusimbura oya picu twabonye muri APR byagaye kwimbara ikipe mu rushimbaraga nicyo yenda cha kubabwira ni mwiza wa Kiyovu n'ubu mugarugeyo yamenyenyeri ariko kuri APR mu rushimbaraga APR tuvuga n'ubu yamusarisha kisha APR nka Simba anagitafuja mu matsinda buri mwaka kazungu abakinyi keneye ikimana dore abakinyi APR bikeneye kazungu kreva dore abakinyi APR ikeneye fata umukinnyi umuhembe ibihumbi 10 ayo mafaranga 10 wabukabije buretse gato fata umukinnyi umuhereza ibihumbi 10 by'idolari ntakangwe n'uwo mushahara akomeza abeho ubwa buzima yarasanzwe abaho hari umukinnyi ugera mu ikipe even no kubona kuri konti ari kwinjira 5,000 bya buri kwezi by'ubwabyo rwose no gukina bikanga bitanu onana ibindi bitanu biraje ibindi bitanu biraje onana yibuze muri Simba gutyo ku buryo no kubona amafaranga ari kwinjira onana yibuze muri Simba ni ikibazo cy'amafaranga amafaranga arahari ndukomeze Simba ifite indo abantu urabakiri bampasa barahari ko yibuze abanyamahanga bandi ibintu byose bari imbere ega fuye kugihumbi aba imbere bo nta mbawoma ntagari kurwa rwa APR na sindi buna muvuga uyu yambaye ku ukina ku hande bamwita apam mbawoma apam aso amba umuntu witwa ambawoma rwose niwe muvuga ho kazi aho ndabona buze numwe oya ajya kugiti cyanjye kunyota ya APR kunyota ya APR umunyezamu na dushaka yamasinde dushaka mumbabarire cyane
kunyota y'amatsinda dushaka kandi igipimo cyaragaragaye ndaya nyine itimana giye kuba ryamaye igipimo cyaragaragaye igipimo se bari kwikorera igipimo nyine ngo kumuzamo ngo na ngo ya mudefenseur ibyo nge mbariho mva nyumvira kazu singomba ko tubyumva kimwe wowe wowe baveho ni nk'uko uvuga ko Gerard Rusha Milton Kalisa ntashobora gukundira na gato nabivuze ibyo bintu rwose nabivuze kazu turi kuwa pale pale avuze muki uretse mwibariza Milton Kalisa umuzi. Ngo Gerard Rusha Milton Kalisa. Impamvu narivuze ko yari twigarukaho. Impamvu narivuze ko Kalisa ni wa qualifier wayoboye ikipe ya qualifier Vipers ikuramo Mazembe. Ntitubitindaho. Reka dukomeze. Yembuze ko umunyezamu nzira na Benjamin uzanye abandi bakinyi bakomeye. Umwe mu bakinyi yo mu kicuro cya mbere ati Ante Lyon Sport ni igira igitutu kurusha APR kubera umufana mwinshi. Ubundi ikipe y'abafana ni igira igitutu ntago ubuyobozi ari bwo bugira igitutu kurusha umufana. Arakoze cyane. Azuru urakoze cyane. Ganijuru aba muri Bugesera akaza gakina. None se Ganijuru si igitutu gituma nyene ahuzagurika kuri ya wasiri. Neze wasiri ahuzagurika kubera iki? Okay. Ganijuru ni amakipe ayoboye umupira makuru. Ganijuru buriye. Urabona APR ifite Christian uvuye muri AS Kigali, ifite Claude uvuye muri AS Kigali. Chris Ganijuru yabatitira muri APR ntiyakina. Inde? Ganijuru. Inde? Ntashobora gukina muri APR. Agatitizwa n'iki? Bretse. Bretse tubyoroshye. Ni igitutu nyine cy'ikipe. Wasiri umuntu bita Yunus upanga buri munsi muri 10 rimwe kwa datitira. Niba APR igira igitutu. Kwa datitira. Yunus ni umwana wa Academy ya APR. Bretse ni umwana wa Academy. Yunus ni utitira. Uko surumva ibyo bintu? Kazumuyo nyine bibiri. Yunus ni utengurwa. Bretse titireri wawe kwa datitira. Niba ari usibyo igihe. Ariko nase igisubizo. Ubwira abakenye badatitira. Abose uvuga si igisubizo. Muri APR wowe. Kandi bahagarara mu kibuga bakora. Kristia uvuye hano muri AS Kigali arajya ba titireri ngo niyo ngo aratitira. AS Kigali akomere kuko kurusha aya makipe y'andi matoya. Kazu ubwo tubonye yuko izamu rya Pierre Mario. Ngewe uratinyuka. Na Academy. Wasiri. Academy ivuga ko datitira. Reka twikomeze. Ngewe muri Leo nememo batatu muri APR nememo babiri. Twagiye muri Kiyovu. Wememo babiri. Ngewe ku giti cyanjye nememo babiri. Turimo turagenda kuri majority. Turimo turagendera kuri majority. Muri APR twe batatu dusanze nta numwe. Wowe rero ibyo bya babiri bishye. Yemeye nibyo. Turimo turagenda kuri majority. Yemeye gutsindwa kuri Ruvungu. Yemeye gutsindwa kuri Ruvungu. Uko batatu mwese mwabaza. Batatu twese twe. Niyo mpamvu APR ibyo bintu byo kujya guhatanga umuntu usharire. Kazungu Clever. Batazana turimo turavuga cyane kuri match ya Gambia yagiraga rica gusa baro byo byihorera imana no ari ikipe kujya muri Jeme twagiye kuri cyo ikipe irasabwa.